I think I'm clean, but yo, arahi ya no hano arahi. But this is good. Umba kujena ngashaka umwana mwiza. Ubundi nkicara mu kabari ngashaka icyana kirenze nkitamu. Nagisindisha nakora iki? Ariko ngomba gufata advantage yacyo kabisa. Kugifatira na tu. Amasa kwenye ndemi. Okay. Uyu munsi nta muntu ugomba kujyana nawe. Utu tuntu tumesaje nawe ndi kubona wapi. Ego. Charger. Most of the ground up still done. Jane, now go to water. You're not going to see the end of the movie. Oh, my God. No one is singing Zoga. I can change an engine in the Timo. Gitaha. Chris Martinez, no, I'm going to go my jane in a good table. Starboy number one. Hi, baby, you sir. My name is King of Products, you know. Chibit is like it, you're the one. The money is there, everything is there. Ah, you're the one, you know. You're the one. I'm a classic, man. I'm a classic, man. Hey, wow. Kaisa, once in the owner. You just refresh my own, but keep up. You showing you could danger, you know. Then you said you've got to have a lot of shock that you. Anyways, we have a perfume here. Hills. No, no. Okay. Okay, here to go. Ndabona imyuka irimo neza. Ni fresh. Umunsi ni weekend, abasinzi bari benshi. Abakeneye umuntu bacyura. Ubutse ngomba kuyakorera kabisa. I'm just learning if someone knows how to use. Shaka. Red wine. Anyway, you look nice. Thank you. Okay. Can I have time. Red wine? Okay. You have any? One is sunset full.
ikindi amavuta sawa anari sawa kabisa ukintu gisigaye nakazi waita ama ibinanga mereza Red Bull na karahuri Hello? Yes, Salama driver. Salama. Sasa, nashakaga yuko uza kudutora. None ahangaha? None ahangaha. Yuko kuleza location ni? Sinzi, wahita uboneka direct. Naba mbageze. Ahubwo se muriherere he? Ngiye kuleza location wahita wabona. Yes, aho murakoze cyane. Sawa, sawa. Location yewe abo ndabona ibintu by'uyu munsi mana birimo ndabona gitondo cyakarakazi kambi sindabona iri bugende neza ndaje So fine, bro. Wouldn't have been good enough yet to be a bug and go back to Hanuman. Chinda Chita Hanakavis. I think I'm going to go to the Kamachupa. Anyways, koni tayi gushira amago cyane shakira ko ari kwirira umwana how come a beautiful girl like her yakwicara hano wenyine how shakwa fi stress iyo mugabo kabisa yo nago bikuri ya mike. Step be a man. Come on, then you go, bro. Come on, then you go.
Hey, beautiful. What's up? Hi. How are you doing? Good, and you? You're alone, right? What's going on? Yeah, I'm alone. You can sit. Can I have a seat? Can I have a seat? Yeah. That's good. Thank you. Cheers. You know why I'm doing this? How come such a beautiful, intelligent, queen, fresh looking girl like you sitting alone like this is over the each other? Show how good it is. So, there is one. Not every time. Is it necessary? Like, wow. Damn. By the way, it's going to. Okay. My name is Derek. Wanita Derek. Ladies first. Derek Mike, Wanita, whatever you want. I got different names, baby. If you say Amazina, Derek, then it's all goddamn. Kuchi, where did you change? Name is called Kelly. Kelly. My name. Kelly Roland. He's not Roland. Didn't I say Roland? Hey, Roland, like that. The beautiful queen from America, the singer. Lay it on me, baby, lay it on me. Oh. Okay. How about over here? Or you can go to first. No, yeah, no, I don't have to, nearby. Thank you. You're welcome. Jev. Yes. Shiriano, I'm here. I'm not here. Ah, ni sawuri. Na waru hazi. Shawa pinje ntago njya ntago na muri bushozi bunzana mu hano. Ni session ntago yuko ariko twigize kwa sokye. Cyane ko bwa yibwije. Ego. Sinabyibuka. Ko byanye ni ingi. Urabona Sharon. Okay. Utwaye neza? Eh, nakoze cyane mabuja. Nakoze keza. Okay. Okay, nakoze cyane boss. Hano ni kirere cyiza. Ari kiwe na gafanta, murakoze cyane. Yeah. Ko ni muza gukinira gusubira inyuma muze kumugara mu twari. Yeah, ndagomba. Eh. Ba merci. Sawa murakoze cyane boss. I don't drink, but I'm just taking it. I'm going to work out energy. Can I have some? Let's make a toast. No, you can have some. It's okay. These are wine, these are mandula. Everything is mine. I don't do that. Okay. So, how should you get us? Zabakoga, Changwa, your boyfriend is not here. Okogumu, when you name a chupayo, so I eat it, it's a wayamaze. Jesus Christ. You get it? I get it. Okay. It's your day, baby? Yeah. Go show me. It's my day. Man, you could have the vibe. Like, you're having a vibe with you. You're the right person when it comes to the vibe. I can see that. Thank you. Yeah. Mm-hmm. You look so beautiful. What do you mean? Damn. Oh my god, this place is nice. Yeah. Oh, cool. Baby. We. I throw matches. So is this? Wine? Yeah, of course, wine. Okay. I'm serving you. Yeah, thank you. Yeah, I get it. Another toast? We could have a mommy, could daddy? My mom. Damn. I'm going to kiss my dad, I'm telling you. Now, to cut the story short, I would wish call. We'll be friends, we exchange the numbers, come back a number, Kawe.
because you're having a party. Now I'm fit to show you go. You're the right person to go for. Yeah, I understand. That's no party, you know. Party show. Ah, get it. Party after party. Mm-hmm. What happened? Wake up. No, I'm busy, but you know. Yes. Okay. So we go for the party, right? Ah, no good things. But this is Lenana. Cheers, guys. When you were one, maybe nobody from Koga Cousin the cut. Could you do it? What am I wearing? It was in the Korean shady. But don't mind. I recommend a shady you and Hatch was when they were not down very sober. So I don't need that. I have a mess of Korea. Yeah. Jesus Christ, that's too much. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm telling you. Kabai. What do I do now? Jonas, I can't get this much. Ndabyishimiye cyane imyaka tumaze dukundana urukundo rwacu no gusaza kandi ndabyishimiye. Oh my god, so what next? I feel like where we bagiye kumwa sibyo. Oh thank you. You're welcome. Anyways, let me call a taxi guy. Let me call a cab guy if you have to be famous. I'm gonna give you a show, babe. I'm gonna kill you. Hello? Yeah, I'm here. I'm gonna do a taxi. Hano kiciciro keke 87 aho ngaho. Okay, hari ya biri hutirwa mu ndebere taxi sa neza kandi hafi.
undebere za zindi ndende izo sawa. Okay, thanks. Kelly. Kelly. Ariko baby. Oui. Kubona urukundo rwacu rugeze kure waretse tugatangira plan z'ubukwe. Ngakanya se. Ntabwo twaba twihuse ariko. Kandi ubwo twaba twihuse pe. Mukuru. Ese reba imyaka ibiri tumaranye sibyo. Ushatse kumbwira ko ushaka tujye dutangira gupanga ibyo kubana. No baby. Azi ko utarimo urashyiramo n'iyo twakundanye twigana. Nyuma yamwe turi hanze gusa. Iriya yo ntabwo njya nyibara. Ntabwo njya nyibara. Ariko nyine. Okay, nanjye ndabyifuza sibyo. Ntacyo bintwaye yuko tutangira kubitegura. Ya, ega n'ubundi turakundana so. N'ikintu turakuze. Ni wowe ukuze njye ntabwo nguze. Ah baby, kuki uba ushaka kugira umwana? Ugira umwana gute se? Ntabwo nkuze. Wow. Hello boss. Hey, ni na hagize ndi hanze. Okay. Kabai. Ndireba nokuri. Siko wa mukobwa gisinze. Waburetse. No, je ubwo nago ndi kubasha kubyakira rero. Madanda bya. Ibaza ari je tugume hano nkwemere ngawe. Twahite dutandukana fuzi. Yeah, that's true. Ako birakabije uriya yakabije rero. Baramutwara. Ahubwo se bura ntago akwiza iskari ukabyara. Oya naca ari bu. Jee. I don't mind baby. Let's go. Keep going. Let's go. Let's go. Let's go. Kumbira ugiye kugenda. Yeah. Oh. I have to go under. I have to appointment n'umuntu dukorana mu kazi. Ariko nago ndi butinde ndahita ngusanga mu. Ikibazo ugiye kunsiga. Nago ndi kugusiga. Don't worry. Tujyane se? No way, no se baby. Turujyana mu bintu by'akazi. Yagiye gurana ukoga. Sheri, tawuri kumbeshi. Basika biri kangahe nguca inyuma kuko baby. Ndetse nyine bwira ugiye, uri kumbwira ngo ugiye kugenda ngo gahunda. Wambwiye ngo tubonane ngo ariko nyine ngo nyuma yaho ngo ufite utugahunda. Nyine mfite appointment n'umuntu dukorana ku kazi. Abo hari amadosi tutari twarangije, so niyo tugiye kugira gusoza. Ariko nabo ndi butinde ndahita nza kukubwira. Ndabaze ko ari njye ukwibukije ko ugomba kugenda, niyo nshaka nari kukwihorera. Ega ni inshingano za bebe. Sibyo. Urangurira ko nakwibukije. Anything, nta kibazo. Okay, thank you, ntacyo bitwaye. Keri, ma, Keri, what do you mean by Keri? Mbara nkubwira umugabo. Sibyo. Kubahane, sibyo. Uramuzi. Mushiki wanjye ibi ni ibicyo wamuhaye byamugize kuriya. Niyo byo. Ntacyo ndakoze bro. Keri. Yinkwerezo bisanzwe. I didn't do anything. Kera kwa hizikari sister wa. Wini sister wa? Keri, sister! Sister! Man, bro, easy. Uva, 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 easy. Sinja nguwana taxi man. Mushichi, mushichi. Na kujiri kwa mariku na sambu nukana sindi. Shona wa kubu. Kana kuno jizo mushichi wanji. Sibju. Aga wabara go. None seka mungaza. Ishire mwanya wanji, adi njeo. Aga wasi wali gumbi. Urumu gawa nga mujenzi wanji, ishire mwanya wanji. Na kutumu meze nga hau. Nukije njya make yange yamvunye none yakoresha mu buryo bwiza n'atuga n'umuryango wanjye niba kunogize mushiki wanjye niba kunogize nibiki wa muhaye yanwe wa mugabo twubahanye n'umushiki wanjye n'amaraso y'amarura
anywa amaruru icupa ryose amaruru wenyine amaruru yes amaruru niyo mugize gucyane rwose amaruru niyo mugize gucyane ahubwo mfasha tumutware mu rugo ibindi tubiganireho nk'abantu babagabo please nacyo ngabira nawe ubuyobozi bugomba kuza ukambwira ibintu wawe mushiki wanjye easy bro easy mbwira ushaka amafaranga easy bro amafaranga ari ku maraso yanjye amafaranga ari kuri mushiki wanjye no bebe reka reka njye kwishyura ni njye uri bwishyure uno munsi njye wazanye ide yo gusohoka iyo principal nayizi I insist reka nishyure why nk'umugabo nyine ndashaka kwishyura nta kibazo ariko nyine wanguka ariko ntabwo nguma kwicara hano njyenyine urasoze bebe tugende bebe ibyo ni amaraso birabi byo ni amaraso ntabwo byaba amaraso ok ushobora kuba uri kunyinisha utanzi ukaba uri gukina n'amaraso yanjye gutyo uyu ni mushiki wanjye bro ndabyumva ni mushiki wanjye turimo turavugaho nakumvishe muvandi nakumvishe bro bro come on easy bro uyu ni mushiki wanjye wagize gutyo nabyumvishe ma alright reba ukuntu kari wamugize Come down, bro. Come down, bro. Mujye mukina n'abandi ariko mujye gukina ku maraso yanjye bano bantu sibo tunyuzeho bicaye hari ikosa nakoze wabakoze she's my girl she's your what she's your no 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 ahubwo natuze twumvikane gukemura ibibazo ntabwo ari mbona ngira ikintu kimwe sibyo tuza twumvikane umva sinjya nkunda kuvuga nawe ariko ahangaho warengereye cyane no ariko aho warengereye waretse kurwana ntabwo ari byiza nuko atari amaraso yawe uryamye hariya kuri washimishwa n'uko umuvandi wawe ameze nk'umugozi tonde tonde mubwire mwambabariye koko base namufashe ku ngufu ngo mwana ko yanyweye none ndamenya ndimo ndamujyana ahubwo shima imana ko byibuze aho yari umutakisi mpiyoni uratujye ukavuga n'imana mu kanwa kawe uratujye ukavuga n'imana imana urayizi wowe ugize imana imana urayizi ari mushiki wawe asaza byibuze ari musaza uri musaza we iyo abarundi siba mu ndaje no kumurongo no kumurongo kuko kiba gato wari kuko baje kora iki cyane cyane taxi man bro ahubwo we tuza ukora umwana ihangano cyore mushiki wawe ndakwinginze pe babari ngo ngumwe ku rwanda rwose reka mubaze ndi byagenze bite byagenze bite ko mbonye uyu mugabo azayikore mushiki wanjye azashugunya mu mwana w'umufuka w'ibishingo uyu ngo yaramuzisha ko ajugunya amahanga bose byagenze gute ko nabonaga mumeze neza nta n'ikintu ari ku mu by'ukuri njyewe ntabwo ndi umuntu ukorera abantu nabi cyangwa umuntu ufite inabi ku bantu uyu mukobwa twahuriye hano ntambwira ntitwasangira nasanze ari kwinywera amarura yiwe ati banyongera ntibagutema ati bagutema ati banyongere arakomeza aranywa aranywa nkabona arimo aritiye inzoga cyane ntambwira akomeza wikomeza rimwe tonde ubwigo n'iki kari kuvugisha ukuri umuntu nk'uko ashaka guhimba inkuru urabona njye najya guhimba inkuru njye mpimbira uyu mukobwa wamuhimbira nyine ahubwo shimira ko nari namutahanye byibuze mutwara umutanye umujyana hehe umutanye umujyana hehe reka tubanze twumve basi mbere nkubwire wa mugabo we sinjye musigamo ntukomeze kunkura mu bwonko kubera ko dushobora no guhura no gukandagira mwebwe wa mugabo we sibyo ufite abantu muvukana harimo abakobwa ariko natwe turabafite yego cyeka ntabwo ari wenda ukubaza cyeka ntabwo ari wenda ukubaza cyangwa inoko ntabwo wowe ntabwo wowe ntabwo wowe ntabwo wowe ntabwo wowe kuko ubonye ko baje kubaha ariko ari byo mpamvu wananuka ukwe maze wareka ariko mwaretse nkaba mwaretse ariko mwaretse uyariko uranzi akuzi wowe igisubizo cy'ibintu ntabwo ukundi usibye kuba uringe ngira simbisha abana b'abakobwa ajya kuba mwaretse niba utwara taxi uzi imodoka ufite uzahomba iri hehe iri hehe iri hehe ko nawe ndeba hano imodoka ariya iri hehe irimo hano iri hehe iri hehe aba ni babandi basindisha abana b'abakobwa bakabatera amada bakabyuka batazi ibyo babakoreye bagatangira aya ni amayoga gusa yamuhaye jya utekereza nk'abakire aya ni amayoga utekereza nk'umukire noneho n'ikindi kintu gihari umugabo wa mushiki wanjye ugenda amuzi sheri we fiyanse wenda mwizi gutya
nagiringende muri kureba hanga hanyuma se twaje naga ari wowe twaje gutana ataza umugabo wa hari katampamagaye umushenzi umugabo we katampamagaye guys ngenda nabaga bakunda mushire mu bwenge bwanyu uyu mugabo urabona ari ninzoga yashize ku munwa oya gusa ngiye icyo nabonye mu murenge nabonye umukobwa arimo aranywa amarura no mutipe bari kunywa amazi Tena kwa mwizo gari? No, niba na mwizo gari. Chere tuwendo mungane ni mbali baba, sorry. Tana wako waba wabasi indishi. Ndeba rebu kundu nambaye. Bro, nambaye mafaranga. This is money, bro. We're not joking. Ayo mafaranga kwa tanga. Izi nwete, izingi zureba hanu. Nia ziku, kuna manga ziku eche nyeshuka zita mi. Jena gaura peti. You don't know me, right? Hey, haguzi wani muzi chongora. Ichukori chari chocho se gogo. Kuri mshiki wa anji nacho jisoba hanu. Driver, urukubjuweze. Are marafa. Wa mwrezi. Are chizibiti na chizibiti. Kwa rafu zengo ya mtajenga tahi. Uyungu uyu. Yotu za kwa tazira. Yari kumenye ndanjiri wabu ni hee. Changu wani mutahanyi wuku. Basi mwereke tulele yuko ya abijuka. Ngofasha wa mshenzi. Mwere tulele yuko ya abijuka basi. Inama na kujira. Mwere kutora mshiki wa winda ya huku. Kandi usore nk'ubu ngubu nibwo bakubitwa buri munsi yawe abandura nabo buri munsi abangaba abane busanga ngo bafunzwe sibyo reka nk'uko ntubye kugenda ndabona yakomeje kwigira wa danger meze nk'umuntu ushaka kurwana ariko kwa ko ngiye afite ubwenge bwinshi nashaka kurwana namwe ngibigore meze nk'amwe tugiye kubijyana mu mategeko sibyo tujye kugenda kwa muganga dupimisha mushiki wanjye n'amategeko arahunga sibyo Iya senga mushiki wanjye ari umukojeje n'urwara. I'm sorry. Sibyo? Nizo mushiki umukojeje n'urwara. I'm sorry. Bro, no vuga. Iyi miki gomba gucika y'abantu nk'aba ngaba. Reka twumvikane mu vaga. Icyo ushaka? None hambaye buvandimwe wawe. Narambaye buvandimwe wawe. Namavuye kujya mu buyobozi mu vaga. Hakino. Namavuye kujya mu buyobozi. Namavuye kujya mu buyobozi. Ariko uri mara mushiki wanje ariko muri kubyuka mushiki wanje urakeneye ankoze mubare ariko reka mbabwe yasinze ko kare twagenda mbabarira pe nasanze Jerry, I'm sorry, bro. We must. Don't worry twaturi kumwe hariya nta kibazo ufite twese twasohotse sibyo nago abantu bagushimuze sibyo tuza numva ko zikimurimo ngo nageze hano gute yebe ko nkora taxi nawe wimubwira nabi wimubwira nabi ureba no kuna meza none se uno musore uramuzi ya uramuzi ntabwo muzi Really? You know what? Come on, Yariyabaye like 100% yari yanywe inzoga zimurusha kugira ngo imbaraga Ahe wowe urangije unywa amazi Njyewe nabwo nk'inzoga Nabonye umukobwa wasinze ndavuga ari umukobwa Wandi sije ko manda muje mugasanga turimo dutungana duterana amagambo Wa mugabo wobwa wikwiyumva n'amagambo uri kuvuga Urumva utari munyamakosa Sindi kubona ikosa nakoze ariko reka nsaba imbabazi kubera ko umukobwa nasanze ari kunywa inzoga ready ndamu aravuga ati barika abantu ngere kera gara
ndamuganika ngo oje kureba ibyo muri net done kureba ibyo muri net mwitegereze neza reba hano uyu muntu uramuzi ariko wa mugabo we tutabeshanye niki kiri bukunkure kandi mwari muri kumwe ah ya amave muri byo ubu ni bwa busere bwo gusonga rero bw'ikigali bwirwa bo aba ni baba ndi burungura abana ba kubera iki basi basindishije ngiye wenda atandukanye n'ibyo muri gutekereza nakuntu numvaga ndiramukiye neza niboneye bironda nazi kino nzo kiri buze kuza kwivanga mu bintu byanjye ariko ubundi wowe reka mvuze sibyo we wimubwira nabi nabi basabye imbabazi nawe twavuganye iki twavuganye ushaka kindi kabisa twavuganye guke ndemera akazi nkora katakiri kandi ndi kuvugana mushiki wanjye anga ndemera akazi kangoye kamvunye ndemera ngamufasha mu rugo sibyo namavutusha utaka ngo nyabure buri kintu cyose cyane ndagigura ubura none wageze ute Kari nga yose nawe cyuciko nako rukivanga ibintu byacyo n'umushiki wongera ngo bikurebe wowe umuntu mukuri ari mushiki wawe ntabwo mubuza kunywa yisuhukiye basi mbira no kuri kwima ko twe twarabivuganye ibintu wabyongiye gute koko nubanze yamfutiranye nasinze ko njye wese nakuzanye hano kweri mu buzima akajya gute namusanze mu kabari hano wait ngo byagenze gute ubanze yamfutiranye nasinze aki nigeze gukora Bro wabikoze hano mu bantu ntago mwandebaga ntago mwari mwicaye hariya wowe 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 sibyo mu bantu itonde itonde none hanga nakiri ikintu cyari cyabo itegeko itonde itegeko rikora akazi ka yakora nyine none aho tuvugana mu hariya ndakwishyiriramo izi bro tujyane fungura ngo we ntwara n'ifungwa mana ubu tuvugana ubu tuvugana mu ifungwa yanjye wowe gute se jamani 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 murasambanye abana babandi gusa jamani ngaho umva uyu munsi wahuye na mushiki wa shitani reka nkwereke ndi kwibeshya Sawa. Ine defamation. Defamation. Narib. Jam. Narib narib. Narib. Amategeko arabikemu. Mwabaye muri. Shiri. Jamwa. Tugende. Cha hirya na kibazo. Mumushyemo hagati. Ata iki jamu tugende. Cha cha kaunga house. Wati nyina mushikyo shita reka munwesha amazi. Tembe uyu arajya ku miti yes kariwo abantu kose kuzura kariwo kariwo Ko muzi mushwana ngiye byashobeye muragira ngo mbafashe iki uga kubutureba tungana guri kya tungana tuje turigiri ntagara amahoro pe nuko ayibonye twaje dushwana yatabawe ngo duturisha ari hanze ngira ngo tubatwanirwanye we hano kamuga ntago warwana uri umugabo uyu mugabo reba hano uyu nguyu wambaye imyenda y'ubururu nkuko yabimbwiye ngo simuzi yego kuko simuzi ariko namubonanye na mushiki wanjye kandi nawe mfatanye na mushiki wanjye yamaze kumuha ibiyobyabwenge agiye kumusambanya sinzi niba yabanje no kubikora sinanabizi neza ashobora kuba yamusambanyije cyangwa se ndataramusambanye musambanyiriza mu kabari tuza habayo n'amarogi ntabwo turi mu kabari habayo n'amarogi oya mushiki umwe avuga mu itana magambo abaye namaroji none muganga igihe kibazo afite ni kingi turagira ngo niyo mpamvu tuje imbere yawe turagira ngo dupimire ese icyo gikorwa cyabayeho cyangwa se twafatiranye hafi kitaraba kubera kuno mugabo kubera mugabo uyu nguyu ureba wicaye ahangaha yigize kagarara ngo ntabwo ngo nzi icyo nkora ngo ntabwo uzi icyo ndi cyo icyo waba cyo cyose nubwo waba urinde nta burenganzira ufite bwo guhutira abana b'abakobwa muri kino gihugu yewe no ku isi yose cyabantu urubanza none se iyo winjizaga mu modoka hari umwinjiza nk'umurambo ubumfatiranye
uyu nguyu wari umujyanye gusengura pasiteri yo nuriye gusengura basore buganga rata dukorera ikituzanye hanga hano mwageze ni kwa muganga niba mushaka ko twagufasha rero uraza gutuza mubwire mutuje muganga uyu musore ntagashobora gutuza uko bimeze kose unabiye ngo tunangize turi babiri kivandimwe bakamwe urumva ba niba abandi bamenyereye gutanga ruswa anyegere uko ubona ko nkora kazi gaciriritse kandi none uko mubwire nariko kanaciriritse ko nditunze ninze n'umuryango wanjye ariko biranunze abasore ntabwo nzigera nangara nawe basore n'umutsi n'uyu n'uyu ndaza kubasora none se muga reka mubaze ikibazo kimwe ariko mbere ngo twumvikane turumvikana ku maraso ya mushiki wanjye none ariko kwanduza ibirwara cyangwa reka dukore icyatuzi asigaye kurwana nawe sigeze uzaza kumujugunya ugasigara umwana mwumve basore atagisime ndamaze ahangaha ntabwo muje kureka muje gusaba serivisi siko biri uyu ndabona uko biri kose ni mushiki wawe ntabwo ari umwana ku buryo atashobora kuvuga kuko uko byaba bimeze kose nawe ubwo yakwivugira ariko noneho hano kiri hano reka dushake purufu nk'uko mubyifuza ni ukuvuga ngo ufite impungenge ko yaba yafashwe siko biri niyo mpamvu turi hano niba yafashwe biraza kugaragara cyangwa se niba twatabariye hafi bitaraba nabyo turashaka kubi ni ukuvuga ngo kuko yarabigambiriye si byo uyu ntabwo byabura rega kuko twabibonye niyo mpamvu yamusengeje iyo habaye tesite nk'iyi ngiyi ishobora kuza iri pozitifu cyangwa ikaza iri negatifu nibyo tugiye kureba noneho rero nk'uko mwaje ngiye muganga afite gukora ibyanjye ariko murifuza ko nkora ikintu nahangaha muganga nk'uko twabigusabye ndagira ngo aba bantu babiri ubamfatire ibizamini urebe ko hari icyaba cyabaye cyangwa se twatabariye hafi oke nibyo oke hano rero turafata ibizamini ubwoko bubiri si byo hari ugupima kugira ngo turebe niba habayeho kontakiti korpore ni ukuvuga ngo habayeho sekisi ni cyo dushaka noneho tukanareba ko niba wenda hari ufite ubwandu ariko ibijyanye n'ubwandu byo urabona haracyari kare ubundi kugira ngo upurovinge ko habaye ikintu umenye ngo harimo HIV cyangwa se HIV bisaba amezi byibura angahe atatu hano rero tugiye gukora ikizamini kimwe muraza kubinyemerera ahubwo bijyanye n'ibyifuzo byanyu ikihutirwa ni ukumuha imiti ishobora kuba yagira gute ya sitopinga icyo gihe ariko mu gihe dusanze habayeho icyo iyo sekisi ubwo rero tujye gufata ibizamini by'ibanze dukore noneho turebe ibisubizo biza gutanga ndabanza rero musore ngwino hano reka duhere ku musore ngwino cyane hano kutabaza ufite ubwoba ku buryo yabikoze uyu nguyu ubona izi ni gute atabikoze ufite abagabo bararaye ngwino hano ntinyurushinge pe imyaka ibaye myinshi ushobora gutinya urushinge ugahura n'ingumi yanjye kandi ntabwo ikintu ngiye ntareke ibyo ngumi ntaze yicara ngagomba kwipima umusore aka gashinge ntabwo karyana urumva igitangaza umusore nkawe kubera ibi bigango nk'ibi ndashaka ubundi buryo kabisa nakwinjiza yewe imyaka ndashaka basi ikoresha ka kandi bakakomukanwa mbese munduze ko dugute ari wowe na muganga ni umunyabwenge wakica n'urugo ntabwo n'umwana ntabwo nibye purize I'm not cheap. Akunga expense. Umva ka musore. Eh eh. Ako bakoresha mu. Uraturusha imbere ko turangaza. Wakica no gupima uri mu bice. Musore, tuzi. Ako bakoresha aho ngaho bakoresha mu gatondo utari wiborosa. Ako umuntu w'umusore nkawe wibiga ngo agira ntuza ho. Nyine bitire aba bagabo. Niko. Bicaraze. Bose ni ukumbana. Ntabwo kubangamira reka dushake iki ni ikibazo cyo gukorana n'abantu bari loci bafite imitekerereze yo hasi bumva bari pe yaba uri hejuru yawe abantu bize ntabwo bitwara yaba uri hejuru niyo yikwicashije abasore basore ndabasohora yo murakaza wakaba uri kumusamba ariko twafatira ikintu cyawe basore ndabasohora bari basore turi kuganira bro ajye turi kuganira byose babigize impaka burana nk'abantu batize you have to calm down reka maze mbashaka gutinya rushinge
Arizona. Wize muri gako. Asa divarize. Bina oral test. Niyo mpamvu mwaranje. We don't use this shit, bro. Yewe no kumba mane, njyo kumpima nje nabitekereje. Nuko I bring my lawyer kabisa. Mwa nyenye ni kuzana roho ya wanja. Asa kuri kuvuga mukora muri leta, ukora kora mwe. Uri ministri. Bro. Ndio basanga nako no muri leta, ubati banakwirukana. I'm going to go to the house. We move up. You're a little bit. I need my lawyer after here. Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream.
Hari umuntu w'umugabo arifata neza neza agatinya urushinge n'imifuta ibyo yagira. Uyu muntu twenda yagiye ari umusirimu. Wowe batugushyizeho hariya byagenda bite? Uzaca n'ahandi njye ntabwo ntinya urushinge. Ahubwo ushaka uri rwose n'icyo urebere. Ariko uratinyuka nasubize n'amakosa yawe. Ako nanga ngumva n'ukuntu n'umugabo afite umutwe uri hejuru byaraba ati mureke kumuhangayika ntawe ntatuza. Ako n'umva nzima n'ukumuvugira. Ntabwo ndi kumuvugira ahubwo njyewe. Mureke dutegereze igisubizo muganga aze. Tugereze muganga rero tuze. Ukishyira hejuru. Nta kintu wakoze gishimwa aha ngaha. Ako nyine nawe ntabwo ugomba kumuvugira hejuru. Ntabwo ndi guhaga. Ubu ntureba. Ntabwo nishe bifuza. Ntureba. Reka haze ibisubizo bihora ko afite icyo wakoze. Nibwo uri bwemere neza ko iyo uri buri kuvuga mu kanwa kawe. Uri buze kwirara. Basore rero, buri bintu byose ntabwo kizwi n'intambara. Ubundi mu bigendamo gahoro, cyane cyane ko hano kwa muganga nta kabuye kagomba kuhaba. Ariko narebye uburyo mwaje, mbona ko nyine umwe yarwaniraga undi na undi yirwaniye. Ibi ni uburenganzira bw'umuntu. Ariko byose hari uburyo bishobora gukorwa kandi bigakorwa neza. Ibipimo ndabizanye. Nsanze nta kintu cyabaye. Amen. Kelly? Ikintu nk'ubujyanama rero. Sibyo. Muramenye ntimugapfe ubusa. Uri kubyumva? Ntimugapfe ubusa kuko ibintu byose ntabwo kizwi n'intambara, amahoro ashobora gukiza ibintu byose. Amahoro, inzira y'amahoro. Iki nababwira ibiyobyabwenge rero nk'ibyo mwanyweye n'iki ubundi bashora mu ngeso mbi. Ntabwo umwana w'umukobwa uracyari mutoya uracyafite ejo hazaza. Nakugira inama yo kutongera kugira gute kunywa. Umusore nawe nibyo umusore abasore n'inkumi baraganira. Hakuganira none bikagera kuri iki gipimo cy'ukuntu umuntu anywa inzoga akibagirwa. Bituma n'abandi bashobora gukeka ndetse bikaba byakurura n'iki n'ingaruka mbi ndetse harimo no gukomeretsanya no gufungwa ibyo no kubyimbirwa. Nimwe bw'u Rwanda rw'ejo nimukomeza kwishyura mu biyobyabwenge rero nta bantu tuzaba dufite. Nimubwe muzadusimbura, nimwe bw'ejo nimuzamura abaganga hano, nimuzamura abayobozi. Ibyo nimubyitwaremo neza rero mubone abasore beza, si byo? Mujye mugirana inama. Nanjye mumbabarire rero nakoze amakosa. Ntabwo nzongera kujya mu biyobyabwenge, kibura utume nyine birangira ameze gutya. Noneho nkagenda njyenyine, nabwiye musaza wanjye, nabwiye mu rugo, ngiye ndasaba imbabazi. Kuko ibi byose nibyo biba byatumye nyine izi ngaruka zose zibaho. Rero nize n'isomo ko bitazongera kumva imbabazi, kandi naho mbabarira ko nakoreshe. Urakoze cyane. Utabyibwiye musaza wanjye. Mu by'ukuri ngira ngo byose bibaye mbasaba imbabazi, kandi ngira ngo ubu inshuti utayikora ku nzira, umuntu inshuti ayikora mu byago ayibona mu byago. Ngira ngo mbere na mbere mumaze mbasaba imbabazi, mbere nimbabwira ubundi we niyo mpamvu ibi byabaye uyu munsi. Niba ntacyo bitwaye ndabasaba imbabazi kabisa, pe mumbabare niba bishoboka, ndabasaba imbabazi muvandimwe. Hari umukobwa wasinze nkamusindisha cyane nkajya mutwara nkajyana nawe
enjoying atu season nange ni barunguka mu bisatanu ndi hose mbeze ariko sanswe mbikora birangishije we nari no gufungwa niko byivuze nasanze ari mu taxi mwe ariko mu mategeko ntambambiye umukobwa ari namubaririye nta yindi gahunda ari ukumurya tu ariko mumbabare mu buzima ndigaye koko umuntu mureke amasaha y'imbabazi Bakunzi ba Ganza Films mbanje kubashimira cyane cyane kuba mwafashe no mwanya mukare bino filme mukayitangira ndetse mukayiragiza ngira ngo mwabonye yuko hari harimo ubutumwa bwinshi bureba yewe nti bureba umutoya nti bureba umukuru bureba abantu bose muri rusange aho mwabonye umusore utega abakobwa basinze kugira ngo abashe kubatahana abageze mu rugo abakoresha ibya mfura mbi ndagira ngo ngire inama abasore mu gihe ufashe igitsina gore cyangwa se umugore w'abandi cyangwa se umukobwa w'abandi ukaba wamutwara mu cyumba akisanga mu cyumba atazi ukuntu yahageze ndagira ngo mbamenyeshe ko bishobora kuvuma ikirego kandi gishobora kugufungisha imyaka itari mike rero ndagira ngo mbasabe twitonde ndetse nanagira inama abana b'abakobwa ndagira ngo mbamenyeshe neza ko mu iterambere ryanyu ibisindisha cyangwa se inzoga ndetse n'ibindi biyobyabwenge bigiye bitandukanye bishobora kubangiriza ahazaza ndabashimira cyane kuba mwakomeje kuri cyane no Ganza Films mukomeze mukore subscribe ibyiza biri imbere murakoze cyane.